Yamaiza. Karame mugabo mwiza. Ntagaburirwa super deep. Abambese. Umeze neza. Eh? Aho kama igikorwa gana mwabishatse nti. Ego sha. Arera. Yajya cyagiye mu bandi bantu. Ndakura igikorwa rwose iyi ni ayishopu. Yewe. Yewe ra. Ariyeti. Sasa yajya agacupa. Uri hano? Enda hano. Ariyeti. Ndagukunda, ndagukunda, yewe mukobwa mwiza. Ndagukunda. Mbere mugabo mwiza. Kagaburirwa amata, kagaburirwa supadepara, ubundi wadukesha. Ese ari uko basubiza umugore? Ariko nawe rero ugera nkwamagara nawe nyumvaga. Oya, nari ndi guteka. Uteka ibiki? Nari ndi guteka ibiryo kugira ngo. Nawe uzi ko n'agacupa kaba kangeza ahantu ukwiye kuza kunyishyashya. Umeze ute? Ndaho. Rabi. Genda nyine mu nzu. Abana bawe bagusha wicara sa nabo barabuzwa yaje ntabwo nagumuhobera. Urapfa. Bagusha umukobwa wanjye, umukobwa wanjye umeze neza. Meze neza. Ndabakunda abana banjye. Yego. Nabuze nk'iki ngiki icyo niko iyo saza ugatinya ugakomeza ukica nzagitimu niko. Ivugamo bukeya ariko. Sinze gasindagira hagasinda niko. Uvuze make. Mba utamufatanya n'umusore bakanguye neza. Tukwakire pa. Ushaka kunyicaza? Igwa. Eh. Icara Wana sha. uruhuke. Ruhuka. Ntacyo ganicaye ko mwambwira uko bimeze nyukuri. Dore nguyu. Reka wicara iruhande rwanjye, wowe nyicara hano nanjye. Uyu nawe wizanye nta mpamvu yo kuzura ushaka kwicara kure yanjye niko rada none wariye se? Bahiye, bahaye bawe. Okay, noneho no kuvuga ngo rero iki gihugu ntabwo cyatashye gitinze. Oya. Ifite utugeso ukibona ushyibwira gitari kare nka nyina aho ibyana. Ariko twari twakubuze. Ibyana by'ihungu bikunda kumva ba nyina, gishobora wowe kukumva ariko igihe kigasuzugura. Ese Gitimbura imigeri. Papa, y'inzaniye uzaba. mu wikijuriye. Ntabwo ukizobona. Kuki watinze mu kabari? Wingerera amasaha yo gutaha. Tuba tugukumbuye. Aho nkumva se simba nasiye nyoko. Mama se. Okay, noneho inshuti yanjye twari turi kumwe yambwiye byamusuhuza. Yambwiye basuhuza ari agacupa nzanye. None ko mutazanye? Agacupa nzanye ni Se pa, ko mutazanye? Naje. Papa, iyo nshuti urayizeye? Ni nzima mu bitekerezo cyangwa? Ni umusore ahubwo mu minsi izashobora kuzamukinza. Oya, oya. Umuntu mwirwana mu kabari njye ntamwemera. Ukuze, uza ukuze. Ariko pa- Uzi icyo gukora. Oya, oya. Kuki mudashaka kunyumva? We ndi so. Utuze, utuze. Bareka reka jya ushyira agacupa hasi. Abana wanjye ubabwira ko ni Jya uruhuka. Icupa ryanjye gushaka kunywera inzoga. Ntabwo unywa, ntabwo unywa. Ndabazi. Oya. Araza gusubira mukarisuzu nanjye ubona ko igihe data umboreye gutya. Bakuzanira ibiryo. Data bakukanareba. Tukuzanira ibiryo. Tukuzanira Ibiryo. ibiryo. Yego. Watetse ikiranda? Eh? Watetse iki? Natetse akanyama n'umuceri. Akanyama. Yego. Karimo agasosi. Umushiri. Umushiri yatetse umuceri. Okay. Ibyo ni sawa rero. Ngaho umva. Reka mbanze njye. Kugira ndebe ko nza gufata ako kantu. Ye, sawa. Sipa, wajya utuza inzoga zikagera Ariko mu nda. natuza, umugore Wajya uzashaka witonda. kuzanondagira we. Oya. Yego, umugore wamuhaye umugurukira. Ariko ibyo mvuga ni byo. Umugore ashaka kuzasuzugura umugabo. Ibyo mvuga ni byo rero, ibyo mvuga ni byo. Ntibanze utuze. Sawa. Yego. Aka kantu rero, akantu buriya ni keza. Fresh. Aka gacupa iyo kareba. Ubundi wenda kwemera. Ubundi kakareba ku mutima. Ubundi biriya byana Wumva? byawe, wumva nkubaze wamusera. Ubundi biriya byana byawe. Igisore gitinya umuswera mwa. Kizadukwemera pirimusi. Asigaye ubona ntabikoze. Agenda wari umuswera. Aya ibyago nzaya kugusuzuza nkawe. Iyi numvuge ngewe buriya tuzaniba kuki gitudaka muswera ngo uri umusaza. Andra agasaza. Ariko uragasomuka gutanga imbere we. Se ko utakiri umubiri we, ntabwo uri kumwe. Numva meze neza iyo turi kumwe. Hari icyana cy'igihungu kinesha umutwe sha. Cya kindi kiga, cya kindi kigiye kurangiza amashuri. Cya kindi sha. Iyo ukubitwa n'inkoni kinamenya akayikishyura we. Ubundi we urumva. Ehe. Ubundi igihe ari amafaranga urihira birabyara. Byose natuyanywere n'ubundi birangiye. Ahubwo sha, uzi kugira ibitego, uzi ko wabaye akagabo ukiri icyana we. Oh, akira sha. Ari nuko rwose. Ubundi wa mugani. Ubundi ni ibyo ngibyo ngewe ubundi bigende niba byirukana bwatera amafaranga pe. Mperutse gusanga nyina yigagaje ngo mva nakerewe gutaha. Uribuka umunsi ungura agacupa? Asanga yabyibye, yatubye, nahamagara nkabona kiretse. Urabizi? Aba. Burya nta muntu mfite. Ni ukubona umuntu. Uriya mugore wawe ubundi ntari mukwiye kumuhahira. Muri iyo si. Ntabwo amabukwe nazase. Ubwo se ni ukuza bambona mu bikoti gusa. Amaboko wawe se yicara akagenda asanga. Uriya mabukwe n'umwana mwiza uzikagira gutya. Nashobewe. Yakubona nkabona agize gutya. Ati niko singo. Genda ufate agacupa sha. Uri umwana mwiza, reka igikobwa cye nyifashe neza. Kiba cyaraguwe neza. Wowe ngo cyaduduye se? Cyazanye. Ese we sha kutagira ngo uzane nyoka atarapfa. Ubona bimeze bite? Njyewe se nanjye ndi kubipanga muri iyi minsi. Ariko mfite n'agakobwa keza. Ntazajya gushyira n'abahuza. Hajya ufite umukobwa? Arawufite. Umukobwa rwose umeze Ejo neza. tuzajya kumureba. Oh, yawe uteba ashyushyu wageze shawu. Wamunganye. Wamupomore n'ubundi amenye icyo azi. We papa, papa guki? Nayo ni mvugane. Ese nawe uri hafasha? Ndahari. Komera umugani we mwana. Uyu niwe nshuti yawe? Eh, uyu ni inshuti yanjye. Numvishije arimo mvuga. Narabimubwiye. Umukobwa. Oya, narebe hano, ndebe, reba hano, reba hano. Cyane. Agacongora kabona. Ni umusore. Ako papa, wajya unshakira abahungu beza. Reba, reba. Ni uyu muntu utanasuhuza abantu. Papa, uyu muntu ntabwo namuha ikiganza cyawe. Kudasuhuza uyu muntu. Nta n'ikiganza cyanjye namuha. Umukobwa rero. Waragiye, ni ukubera iki wagiye ugashaka mama mwiza? Ariko Nanjye Juri, turara- Juri, Karama. ubwo nyoko yitonda n'amaboko akaba yitonda, nanjye nkaba nitonda. Ubundi wowe ukurikiza. Ndagukurikiza weho. Icyana gifite amasuso giconze. Amasoso, usibye n'amasoso ntabwo ariyo gusa. Uzi ikintu kingorera n'agacupa reba nk'ubu aka gapirimusi rero nicyo kiba cyakansinze. Agacupa, ariko papa. Ariko mwana wa igihe maze agacupa, buriya agacupa ni ubuzima. Iyo umaze kugira utuntu nk'utu, agacupa gasigara kari Umukobwa wasuzugura. Umukobwa se. Arasuzugura njyewe sinwa. Nzamwigisha azabyumva. Sha, ariko Mana yanjye. Azabyumva. Umva. Ubuze ubu ngubu ko ameze gutya kandi baravuze ngo mukuru uhera kuri iyi. Kabyara ubyaje umugore wanjye. Ngo iki? Narigenda mu. Oya, mbona Uramuzi atari neza? kukumva. Ngo Uzi iki? ukuntu asa? Oye, se atariho. Ntabwo ari igitonore cyane. Umva mbese umukobwa, umugore wanjye asa n'umukobwa we. Ese ntabyo uzi? Usura yabonye ejo bundi agiye hahandi, hajya hahandi hirya hahandi. Yakwembetse ya. Ah, naramubonye. Papa. Nyamara ni Papa. Uriya niwe waguye ku mutima sha. Papa. Akira, akira, akira sha. Papa. Rero ndashaka ngo uzatware uriya muntu, nzaguha akantu hakiro. Papa. Ndakumva Julie. Papa, Julie, ndakumva. Ubwo uri kumva uyu muntu aturuka mu bantu, nimba atazi mama, mukaba muziranye muhura ku gasozi iyo ngiyo, ubwo aramuzi. Iki ni ikirara kigendera. Oya, ikirara ibyo cyangwa kubona icupa. Ubu ko umugabo agonda icupa ni nako yagonda igitenge. Ni agacupa nyine, agacupa. Oya, ariko ubwo uraje uzagurishe n'ibintu. Mu rugo baramumagara. Umubwira ko ari ikindi gikorwa kiguhamagaye ndikukurangira uwanjye. Ni mu rugo baramumagara niba ko atari papa. Utambomoreye umwana twazaserera. Ni papa. Njyewe umbabarire rwose, umbabarire. Iki ntawe nacyemera njyewe. Witabe nyakwitaba Imana. Yewe ki? Nine. Ego umusa. Nasaze mu majyepfo. Kugira ngo nagaza aho isoko ribera rega. Papa, basi wajya umuzana mu rugo yambaye neza. Ntagomba, ntagomba, ubundi ni umufasha kuguha umwanya we. Aya, ndebera, ndebera. Uriya ngo ni umuhungu. Nyuma y'iminota 40. Ndakubwiza Ntabwo ari byinshi, uriya musore. Uriya adashobora no kwihanagura. Agacupa kaba kagezemo imico myiza. Imico myiza. Nyine ubase ese ko tuba twasabiye agacupa kakadufashe ibizu, ariko ubundi uriya musore arashoboye kandi arashobotse. Ashobora ibiki? Ashobora ibiki? Ariko- Kandi inzoga zamutwaye, nta mutima afite. Reba ikintu gikubita ikaziye ya Primus. Ubu se urumva njye Urumva kidashoboye? Nanjye sizamira. Ahubwo nawe Nanjye cyazamira. kiguha akantu. Akantu se k'ibiki? Ufite se? Ubwo azakuroga kugira ngo anyitware. Ubundi wamenyeye kubana n'abasinzi, uriya ni umusinzi. Umusinzi reka, oya, oya. Ariko Reka nkubwire, ufata neza ese ubundi ukunde kwibona ntabwo ndekiribure. Reka nakubwira, ujya unywa nkeya, ujya unywa nke. Reka ntuturasudukiye, urabona. Uyu muhungu gushaka Ni ukumbona ngenda naho n'imbaraga ziba ari nke, ese reba nawe ukuntu usigaye ungana. Ewe, mwese muba mwavuye muri ngiye. Ndabizi nyine. Ubu ngubu rero ntabwo ukitwitaho kubera inzoga zaragutwaye, byararangiye. Ntabwo ayo reka isubire n'inshuti yanjye tumare kariya gacupa, hanyuma ngenda, ndaje ndakubwira, siko? Ariko pa nyuma y'iminota 30 nimubona byari gutera umwaku. Umva, ntubibwire mama ko nanywaga Primus. Inota nishira ndabivuga. Umva nyine. N'ibyamuvuzeho nabyumvise. Cy'ubugari we, ndi kukubwira ngo ntubwire mama yuko uriya musore nakubwiye ko azaba uwawe, sibyo? Ntubimubwire mama, iramuzi abikoze amaboko ayo maboko ntabwo ntabwo. Ariko nawe ujya ucakira umuntu ufatika, atari nawe ngizi njara batazaba. None se uribona yanyura mu myanya y'intoki? Yanyuramo hano? Bazaba koshyushya ubucupa. Ufatika gute? Gusa Gutya se, gutya se, gutya. Gufatika ntabwo ari ibyo. Ahubwo uyu mwana yarasazira. Ntabwo nasaze. Ndavuga gufatika gute? Iyo mba umuhungu nawe gukurikiza mama. Ugenda gahunga urungano, naratomboye ngira agakobwa nkawe, none ngo umuhungu. Uzi ngo gisaza cyawe cyambereye ikijimagire kiba kimfosinga. Ngaho genda, ngaho genda. Reka nigendere, ubwo wowe uriwe nturaye. Musore, umukobwa wanjye rero, buriya ibintu bya mbere bisaba kuganira. Imico se, imico ni ibiki? Imico ni ibiki? Utuka se. Eh? Ugatuka. Ntabwo ari ukuntu gaburiya uragira cyane, hari ukuntu tuba twaraganiriye nyine nk'umubyeyi nkagitetesha. Rero nagitetesha aho kimbonye hose nyine, cyangwa ati peri ni nigga, ni nigga. Iyo turi kumwe mba numva nisanze, buriya kisanzura kuri njyewe, ariko nyine iyo kimugeze imbere ayitimbura umugeri, abo gishobora no kuzamuca inyuma sha. Ahubwo nanjye mu rugo baramamagaye, baramwirukana ngo n'ujya ngo agiye kungura agacupa. Ibintu byakomeye. Ngo bagiye kungura agacupa. Tugiye gutara rero, tugiye gutara nimba ibintu byakomeye. Cyo turabi. Ahubwo se. Uru rusizi mara yacu nawe wakabaye inshuti yanjye koko, ndabibona nkabona nawe wabuze. Cheers, cheers sha. Ndakwemera. Ngaho rero taha, sibyo? Nanjye ndagiye, ubwo tuzongera ejo. Yego. Siko bimeze? Yes. Sawa, bye. Ko yitwara mubona muzagira ko mbona so yirirwa asinda, wagira ngo ntiyabuze iyo ataha. Njye yarananyobeye ubu nanjye ni ukuza yirirwa nkubita, numva yirirwa ntonganya, naragowe. Mva mani, ni ukubyuka mfata isuka njya guhinga aho naye hose, umva akirirwa ntuhuka, umva bwira, umva natuje pe. Namwe muzangire inama. Mama rero, ubwo ni ukwihangana nyine, twararumbije papa si ubwo ni umuntu. Umva njye Sha. yaranyobeye pe. Ahubwo se nasanze ahantu bari kunywera, numvishije ati igihungu bari kumwe ngo bari kiri kumwoshya ngo bazagurishe imyaka, ngo bagire ibiki n'ibiki, ngo bajye binywera inzoga, izo nzoga ubundi bwo. Nuko baba we, umva nimba ari ibyo, umva siko, umva dushaka ukuntu tumwirukana ave hano cyangwa se tumuzanire abayobozi. Nibyo, umva n'ibyo bintu nabyo birashoboka. Tumwirukana ajye iwabo natwe. Cyangwa tugera ku murenge tumurege. Utazi iyo mbwa y'umuhungu aba akingira sha, ni umuhungu utagira isura ya nimba arwaye uyu ntawe mbizi sha. Mama, numiwe. Yimarije kumbabaza iyo uvuze gutyo. Noneho mwana wanjye, umva sha, bireka njyewe ubundi kumva yarataye n'umutwe, mana yanjye, arabahitana, arabahitana. Mana, noneho reka kumutura kwa umva, mana. Aragowe ahubwo. Nyirabariza, Nyirabariza. Harame mugabo mwiza. Ntagaburirwa super deep bamese, umeze neza ariko rero murakomeye, mbere gute abana bari baryamye, bariye, bageze. Oh, ayikundiye. Bimeze bite wowe? Habuze iki? Wowe bize gutagabuye? Nagabuye pe, ntako nagize. Umunsi uzagize wasinye. Ariko ko nakureze mwana wanjye, hariya niyo mashuri nize. Gusinda. Je nize gusi, ahubwo hari ubufasha gushakaho, ni uko ujya uza kunsindagiza. Uwasinze aramusindagiza. Ntabwo nagusindagiza. Uvuye nabi mwana wawe, udasindagije se uzasindagiza neza? Inzoga se wazireka? Ne? Inzoga wazireka? Ahubwo se wazimbwire zikandika. Umva, nariye mwana wawe, ubu uzi kugira ngo ubone ndi umugabo byose ni akayoga. Ahubwo nawe acyange simba cyangwa akaba utazabimbwa, nyamara nakubwira mwana wanjye, jewe ninduramuka muhaye akakinywera ntuze kumbara se cya kigihugu kandi uzabi. Cyangwa ujye gusanga nawe wamenya. Ese harya wowe ni umuntu usoma ku gitsina bananiranye bose, uyu mwana azaba umugabo na mwe mumbonera uyu mwuka azaba. Uko nzaba nkawe. Ntabwo nzaba ngufite. Umva. Ahubwo Umva mubwire. Mfa nindamuka mfuye wese uzaba umeze neza. Izo nkoro nizagusiga. Mushiki wawe ariko ariyo nibura ko ariwe ugeze akampobera basi. Igiye kuryama. Akambera nk'iyogoza ryanjye riba rindi hafi. Data buriya aya gahungu kawe afite imyitwarire mibi, haryo ubona aratari ikintu untwaye. Ibi byaka byose tumaranye nza nisiriye rinyweye agacupa. Ariko nawe nuko wavugisha nabi, wakaje wicaye hano Oya, ugatuza nawe. Ibyana iyo utabihabuye birakumenyera, ntabwo ari ukubanga cyo, ntabwo ari ukubanga bagira ngo bitazatumenya, ahubwo nta kikubahuka buriya ra. Oya, nawe. Byagiye. Oya. Byagiye kuryama. Umva, ikizajya kikubahuka jya ukimbwira. Ese ubona ntashobotse? Ndanashoboye, nubwo ubona mfite yashyizemo agakote ngo wabaye pasiteri ntajya abura agakote. Ariko mfungiye kano gapesi twiyibutse cyagiye mu ntuza ukuntu byari bimeze. Umugore mwiza, ndawubona Nyiramarisa. Mbaye umusore bundi bushyashya. Ahaha. Ande. Papa, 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 papa. Yego di. Uzanye agakuru keza noneho. Juri, agakuru keza ndagafite. Ese kuba utanyibutse kandi njyewe? Mba natumye cya gisaza cyawe, ariko agasuzuguro kigira do kajojoba nk'inkonda z'abana. Yagusuzuguye? Yansuzuguye uko tuhuza igikoma. Noneho ndabona witonze. Uraho. Yego. Erega si ukwitonda, rega nawe wantonda inyuma. Barabizi ni wa wundi. Ariko pa we Nimbwira. Oya. Ngize amatsiko. Papa, oya, oya, oya. Ngize amatsiko. Numvishije ko wambujije. Cyangwa wabibaza. Oya. Mwana, ni ibiki muri guhisha? Nabyo. Ni ibiki we ubona siko buretse? Nyine. Uretse. Turi kuvuga ibyahishwe. Ni ibiki nyine? Mubivuge, mubivuge. Ntabwo ari umwanya Oya, naze hano. Ntabwo ari umwanya w'ibyahishuwe. Ni ibiki? Ibyahishwe. Ni ibiki? Ibyahishwe Oya. n'abantu. Ntabwo ndi kubyumva. Eh? Nimumbwire ibintu muvuganye niko mwana we. Nyamara. Vaya hano mumbwire ibintu mwaba muri kuvugana. Oya, nimubivuge. Oya, mubivuge, mureke kongorerana. Nyine namwibutsaga ngo Oya, vuga. Namwibutsaga ngo cya gihe yigeze yanyweye. Nyamara kira ngaho soma agacupa. None ubu uyu munsi yitonze rega. Ako se madamu mwiza. Oya, mwari mufite Soma agacupa, turabikubwira, humura. Oya, mubanze mubimbwire. Banza usome Mubanze agacupa. muvuge mutuje. Banza usome agacupa. Oya. Banza usome agacupa. Mubanze mumbwire ibintu mwaba muri Aho uko ariko wagira yumva. Ariko bana Meri nawe. Akira. Oya. Inzoga yanyu irayanze, inzoga yanyu irayanze. Pa, ngiye kubivuga. Ndahita mva hano mpite nigira. Ngiye kubivuga kuko mama ndamukunda, ndamukunda njyewe. Ni njye wanga. Wigumobera ari uburyarya. Oya, mwese ndabakunda kubera muri ababyeyi, ariko kugira ngo ngiye gusa ureba. Ushatse kuvuga ngo ukunda mama wawe kundusha? Oya, mwese ndabakunda. None se nimba mama wawe mukunda, akaba ariho wavuye kuba mukunda, ni gute ushaka kumukunda kundusha? Erega nagiye ntacyo watumarira, njye ndabivuze. Ngaho. Ubu ureba isaha utahiye. Mwatetse ibiryo birananira se ku buryo ntabibamariye? Ibyo mwamaye nkabibagarura ni Papa, ibihe? uheruka guhaha ryari? Sinabimaze. Uheruka guhaha ryari? Ntabwo ibintu byose ari mama Aba bana. ubyirukamo. Buriya rero nyoko yasanze mu masambu n'imitungo byose ababikura mu kwanjye. Ariko Mana yanjye, uzi kuzikanga n'utuntu watugurishije. Utazatuma nyoko mwirukana. Oya, utazamwiruka. Kugira ngo mwereke ko nshoboye. Musore, musore, nta buntu ufite. Ese musaza we buriya? Erega ubu uzi utera amagambo aba yarakaye. Ako bana ntabwo mba ngira ngo mbabwire neza. Ese ubwo uri kutubwira neza? Nese kuvuga neza ni gute? Aha. Reka buriya, reka mubwire, uko wavuga kose sibyo, abana bagira ngo mutaninyuka mwabyana wese we nta kintu Ariko pa, cya gihugu utazongera kukigarura. Iyo ni igihugu. Ni igihugu uvuze? Igihugu. Ahubwo urungano. Umusore, uriya ni umusore wa kera. Nta byangeze ahantu nawe njye Ni nawe. ikihe Nubwo gihungu bikora muri kuvuga? Eh? Ni ikihe gihungu? Eh, igihungu Nibwa y'uruhungu Uzakinyereke, uzakinyereke nkwereke, uzakinyereke. Ntabwo kiba mu Nta mudugudu gihungu mbere. nshaka mu rugo rwanjye. Ntabwo kiba mu mudugudu. Ntawe nshaka. Bruno, tumwirukane. Bruno! Buri nose ko ari Bruno! ari uwanjye n'uwawe. Ngo va muri uru rugo, nyoko ntabwo ushaka. Eh, N'uwanjye n'ibyanjye. njyewe nkaruvamo. Higo. Cyo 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 cyo. Ubuze nkajya he? Ukajya ukajya kureba iyo wohohera. Ayandi wambeshya urankunda. Eh, nyoko nawe ati je t'aime, mugabo mwiza. Eh, eh. Mama, ngukunda iyo utazi ukubita mama, ariko iyo umukubise aha. Bigaragara ko kumukubita tuba twibukiranya agashyi ka kera tukiri abasore. Gupfa. Wasa akubwira ko yababaye. Uba wasinze cyane, ibintu baba bakuminjiye. Oya, umva nkubwire, aho kuzi byihorera madamu, umva rata. Dore. Mwiza, ndashaka ngo ujye kunyihera ibiryo, ndabona mbaniriwe nanyweye nta n'akantu karimo. Ubundi se wajya utaha kare, urinda uzumbwira ngo ntiwariye? Inkoko z'umweru nizo zitaha kare. Reka ndi umugabi wanjye, hasi ujye ubimenya, basi ujye ubyibuka. Mana, njya mbyibuka. Jya kugaburira, hanyuma njye nawe nkurenzeho. Mana, umwana wa tugenda ushyira ibiryo ku meza ye. Ubundi warananiye, ndabizi. Sika turi gufata phone ra. Ari umudugu, umva, gira vuba pe, ndagushaka hano, hari ikibazo cyihutirwa, banguka pe, turagukeneye. Ni kwa Ndera, ni hano kwa Singo. Eh. Byihutirwa pe. Eh, banguka banguka. Urumva bagiye gutegeka mudugudu. Sunika. Mwiriwe neza. Yego. Yicaye hano muraho? Yego. Yego mukobwa, komera cyane. Musore, komera kubi. Hano rero nari ndi gutembera, ndimo ngenda ndeba abaturage banjye nyine uko bameze. Urabona ni muri weekend, urampamagaye none hano ngo bimeze bite? Nyine ni ikibazo dufite hano. Hano umugabo yaratuzengereje. Umugabo wawe se? Dore n'ubu ngubu hano ari kudukubita amavide, mana. Ariko rero ejo muri twahuriye ku muhanda, mbona afite ibintu bimeze nk'ibicupa ari kugendamo. Bireke. Yo. Dore ngibyo n'ibindi hantu birambitse. Papa niko ameze iyo yarancanze. None se Abantu mu muhanda yumva arimo arabakubita, wagira ngo Ni uko nsanze adahari, sibyo? Ariko ikintu nakubwira cyo, ihangane n'ubundi abagabo twese niko tumera. Eh? Niko twabaye buriya. Nanjye do ubu ngubu ushobora kunyura rwose nanezerewe, nifitiye agaciro. Oya, abagabo ni kimwe, ariko papa nimba baramuminjiriyemo. Ibyo ntabwo ari Ntabwo ibibazo byo mbizi. gukemura, ahubwo wowe ihangane, niko tumera. Ahubwo mbaye ngiye, ihangane, bimenye. Ubwo si ubwo Nimba ubwo utamwumva, cyangwa nuko twabaye rwose. Duhe ikibazo cya nyuma. Nuko twabaye, ahubwo tuzabikemura ubutaha. Cyane bagire bakuyeho uno mudugudu. Ese iyo urebye ubona ukwiye gukora iki kuri iyi channel? Gukanda subscribe, gukora share, kuduha comment, ubona ukwiye gukora iki? Tubwire. Ngenza ba comment. Si ubona wabura icyo ukora, kora subscribe unatanga share birangiye. Ibyo byose nzabikora, nzatanga subscribe ndetse na sharing kuri Tuwemeze TV, n'ibyiza wabisanga.